Nibyo koko? Ibintu biri ku rubuga nibyo cyangwa ndarota? Urahari nibyo? Ko ntacyo ibyo yari yabibwiye, ariko bibe ngombwa ajye gushaka headquarter. Ibi bintu byose niyo yabiteye, yanandukanyije na chéri, none birangiye agize iki? Oya, ndongera nje kubashaka, ndajya kubashaka babikurikirane. Ndabona ibintu biri bube nabi, ndabashaka. Mwiriwe. Mwiriwe. Hari byinshi twiriwe turi hano bakutwihanganisha. Ni iki kugeza se tugendereye? Nyine nanjye ikibazo singije hano, nari ngiye kubaza mukasiri wanjye. Eh? Mukasiri wanjye. Mbonye hano ngaha. Iki? Hano nta chéri wawe. Ntabwo. Chéri wawe kuva ryari ari umusirikare? Ntabwo ntabwo yigeze abaho. None? Nese mwumva ibyo mwaka. Tubwira ikibazo cyawe tugufashe. Nyine namwe murabizi, byari ingenzi dusanzwe kabiri. Kuva uwo munsi ntabwo nongeye. None kubona twaramufunze se? Nyine ntamwe bashinzwe inzego z'umutekano, hari ukuntu mwabikurikirana. Ayo makuru nigeze kuyumva twabonyemo ayeri, ariko turaza gukora ubushoboka bwose turebe ko twamubona. Turaza kongera kuza gucekinga amadorari, turaza kuyohereza turebe ko turi buze kumubona. Tumubona tuzakumenyesha. Yego, ni ukubikurikirana. Turaza kubikurikirana muri iyi minsi. Wumva utuje, ntukomeze guhangayika, turaza kumubona. Yego, turabikurikirana. Sasa ayo turakurikirana turebe kumugeza. Tubihe twari twamenye ko hari umuhungu waburiye mu shamba, turi kubikurikirana, turamushaka. Utuze ugire ikibazo utumva uhangayitse. Tubashimiye umwanya muri gukurikirana, ubwo nyine mugende muri ayo mugenda. Sawa. Sawa. Witeguye? Yes, tugiye alien, tugiye kugenda turebe ko turayibona. Mugomba kuba muri ready, muriteguye? Witeguye. Ese ko mwiteguye mumeze gutyo, mugomba kumenya ko mwiteguye. Mwiteguye? Yesa, mwagiye rero. Esa. Ndabibona, ndabibona rwose ko yabaye nyinshi muri rya shyamba ati rero ndabona Sha aho gasha. Twagiye rero aho ngaho. Na pastor. Neza. Neza. Yego. Ikibazo ki? Nari ndi kugira ngo mbamenyeshe yuko mwikaritse nyine muzi ko mama Muhoza yari afite. Kandi urabona iri joro ryose ryashize atari yagera mu rugo. Urumva rero ko ari ikibazo gikomeye cyane, kandi nababwiye amateka ya uriya mukobwa uburyo bikomeye cyane. Ubwo urumva rero abuze yaba ari ikibazo nyine gikomeye cyane. Murebe uburyo mwabikurikirana mugarure mu rugo. None se yaba yaburiye he? Umva, na n'ubu mama we avuga ko yari yamutumye kuri butike agiye guhaha, ariko na n'ubu ntayo yari yagaruka. Dore none tugeze saa 5 z'amanywa. OK, ikibazo turi bugikurikirane, igisubizo nyuma y'iminsi 3 ariko tugiye kureba ukuntu tugiye sitara neza. Mubikore vuba vuba. Yereka uriya mugore nawe ashobora kuba yarwara nyine, ashobora kuba yajya muri koma nyine. Mubikurikirane vuba vuba. OK, turabikora nk'abashinzwe umutekano rwose. Sawa, hari n'ahantu nangiye gusenga. Sawa. Sawa sawa. Sawa mwireka. Sanchez rero, hari ibibazo turi kugenda twumva biturutse mu baturage, kandi turi hano ku bw'umutekano wabo, ariko tugomba kubigira. Ubyumva neza? Abyumva neza. Ubwo rero hari amakuru y'uko hari umuntu wabuze. Ubwo rero turashishikarizwa kugira ngo tuze kumushaka, tumushyikirize imiryango ye. Siko bimeze? Nta kibazo. Ngo tuze kubikurikirana rero muri iyi minsi. Ubu kuganira umushinga pasiteri ko yarimo kubaza iki? Yarimo kumbaza ibijyanye ngo n'umukobwa yamuhoza yabuze, kandi ngo babugiye gusigasira bajye yagezewe, n'ubu ntaratama. Bari kumenyesha kugira ngo n'inzego z'umutekano zibe zishaka umukobwa. N'amakuru nari mfite ni uko bambwiye ngo Muhoza yaje kubenshi nyine, nawe yaje kwiga n'urugamba zatangiye gukora turaza tureba uburyo turi Sawa. Yes, sawa sawa. Alo, Alo. Makuru, Ni meza. Ko mwabuze? Ubu twumvishe ibyabo byabagezeho, bisabye turi kubasengera. Urasaba vuba ko utaje mu masengesho byakugeneye bite? Ah, njyewe mwanze umwana wanjye yarabuze. N'idini ryanjye nahise ndi. Rwose ngaho wumvira mama, nubura nawe wari urimo koko. Nahise mba umuyisilamu. Umuyisilamu se? None ubu twebwe aho turi nta mani ihari. Ah, none ko mutatakiye umwana ngo mubone. Rwose uzamubona, n'ubuyobozi buri kubukurikira. Ubu mwana ubuze ijoro rimwe ugomba wahita unahindura idini koko. None muramubona ryari? Turamubona ryari? Leta ko turi kubikurikirana naho mama wawe usubire mu dini, ibyo bintu nta yaba ari byo rwose. Headquarters ni ejo bundi barasanye. Yigeze kugera naho ngaho. Eh, Mwana y'u Rwanda, birarangiye. Ibiki? Ibiki? Utanera ubwoba. Muzi ko Bazi ko iriya alien yihinduranyije uriya musore. Yes. Uzi ko yamwishe? Yaramwishe. Ntabyo tuzashaka ukuntu turebe ukuntu tubyanzura, ariko ntabyo nzi neza, nibyo mbasha kubabwira gusa. Yihinduranyije uriya musore. Shaka ngo dutandukane. Ahubwo usibye no gutandukana, ntuzajya kubana muri kumwe nawe, ndabikubwiye. Ntuzajya kuvura akavanwa agahura n'uwa musore. Ntari umusore, ni alien. Wowe kubyita ngo ni umusore. Ahantu uzajya ko. Arayiboneye. OK, nababwiye rero, ubwo ndagiye, ubwo nyine ntazajya kubona mu muhanda. Iki? Ha, ntabwo mbyumva neza. Ntabwo ubyumva? Iyo alien muvuga njye narayiboneye gutya n'amaso. Urakoze cyane. Kubera icyo ushaka Wayibonye? kuvuga ngo yahindutse chéri wanjye. Nta Kariya kantu niko Ah, ceceka! Nta makuru wigeze kumva? Chéri wanjye Ngo irihinduranye? Nta makuru wigeze kumva? Yego, irihinduranya, bose irihinduramo abantu. Mwese ushaka ngo uyihindure inzoka? Aha. Yihinduye inzoka mwayihunga, kandi icyayizanye nta cyayizanye kugira iki ngo muyihunge, urikumva? Ntabwo ndi kubyumva. Niba utari kubyumva, ubwo Igendere. Umva, reka nkubwire, tuza kankana. Ah, ntabwo mutuze wiki. Nukomeza guhangana gutyo n'umutima wawe ngo ni urukundo, ni urukundo, ni urukundo, Umva, Byarangiye ugiye mu ntabwo hejuru. azigera ava hano. Byarangiye umukobwa birangiye agiye mu Oya, hejuru. ntabwo azigera ava hano mu Nta rugo. kibazo, Agomba ngende. kuguma hano mu rugo. OK, nababwiye rero, umwigisha umwana Ndaza kumva kumwigisha. adafite utuntu two Igendere nyine. OK. Genda. Umva mwana wanjye. Uri kumva ko chéri wawe Abatekamutwe b'ubu urabayobewe. Wapi, ntabwo ari abateka. Ni abatekamutwe. Njyewe icyambi cyo mama sinakubwiye ko nayibonye. Warayibonye.